Yeah.
Sozi gorogota wa msozi ngunda chane Cherani wa waru msozi wa wangaga wa wagome Aba fiti byaha bikabije abagambanya bajura bicanyi bakabambwa kumanywa y'ihangu izuba riva abahisi n'abagenzi bakaza kwire beri izo nkozi z'ibibi umusozi gorogota natangiye kumenya maze kumenya ko wabambweho Yesu yitwa umugomi umujuru umugambanyi mubi kanda ziri nenge ibyo byose byari byanjye abyiyambika ngo nyizwe Atambiwe igitambo rimwe bizira irya kabiri Nkuba ya Rugeyi imfizi iri ntungura bibona amahoro Aho Yesu yapfiriye umuntu wari ugiye gupfa Hari imbata z'ibyaha twahawe agakiza Atambiwe igitambo rimwe bizira irya kabiri Nkuba ya Rugeyi imfizi iri ntungura bibona amahoro Aho Yesu yapfiriye umuntu wari ugiye gupfa Hari imbata z'ibyaha twahawe agakiza Abicanyi benshi abakoraga ibyaha bikabije babambwa bwa ku giti bakageza ubwo bavamo umwuka bagapfa bamwe batanihariye Gorogota nta kiza na kimwe cyabaga uwo bahajyanaga wese yabaga yarazengereje benshi Musozi nacunguriweho ndagukunda kuko ari umwami wanjye Yesu yambaturiyeho Atambiwe igitambo rimwe bizira irya kabiri Nkuba ya Rugeyi imfizi iri ntungura bibona amahoro Aho Yesu yapfiriye umuntu wari ugiye gupfa Hari imbata z'ibyaha twahawe agakiza Atambiwe igitambo rimwe bizira irya kabiri Nkuba ya Rugeyi imfizi iri ntungura bibona amahoro Aho Yesu yapfiriye umuntu wari ugiye gupfa Hari imbata z'ibyaha twahawe agakiza Nkuba ya Rugeyi imfizi iri ntungura bibona amahoro
imbata zija hatwa wagachiza Kurogota Hata miwe jitambori meri ziri jakabiri Nuwa yaru jeifi ziri nungura biwa na mahoro Kurogota Awa yesu ya fili umono waru jia gufa Alimbata zija hatwa wagachiza Shakuhinduka rose Maza
n'imbere mana yanjye namenye neza ko imbere yanjye hari urubanza kandi ubu namiteguro natsizwe rwose none Yesu bashisha guhinduka rwose maze nzabashe gutsinda urubanza rundimbere mana yanjye namenye neza ko imbere yanjye hari urubanza kandi ubu namiteguro natsizwe rwose none Yesu